Urimo Hanyuma Satani. Cyabe yatangiye kiraza kangahe? Bro, ndi mu kazi. Birakureba. Reka mbwire Satani, reka mbwire ntuze we. Uratashye se? Ndimo kwerekera mu rugo, none urabona ndi kujya hehe? Wari ugiye mu rugo? Niho ndi kujya nyine. Nibwo mbonye umukiriya wakugezayo se. Njye ntago njya ntwagwa n'udupfu. I don't want peace. I want problems always. God have mercy. Ako se wa mukobwa we? Wimbwegeguraho hasi undi karya, ufite ikihe kibazo? Njye ikibazo mfite ni iki? Ukuntu nza nkiparikira aha ngaha, nari nifite gahunda yo kuza nkiparikira aha ngaha, ngasanga agakobwa nkawe waje kuhaparika. Hanyuma se njyewe wabonye nahaje ku mpanuka, nta gahunda nari mpafite. Wari ufite iyihe gahunda nyine? None wumvaga ari wenyine wahabonye, njye Njye nta maso ngira. Njye nahagutanze tuzi. Ubera ikigoryi, njye nawe ninde waje mbere se? Hanyuma urabona biri bugende bite? Urava hano ugende, unsigaho unsange. Ubwo wowe uravana ugende, unsige nanjye aha ngaha. Wagiye guparika aho twari twakoreye ejo bundi, ahubwo kuki wiyeye? Wowe se wahibagiwe? Kuki waje uharenze? Ah, umva nkubwire wa mukobwa. Ahubwo reka nkubwire karya, kandi ubugufi bwawe nibwo bukubuza kwibuka ahantu wakagombye kubura. Rata sister, none ngo Narakubwiye ngo toka. Sister reka, waramutse. Naramutse neza. Shakira ratumva ko waramutse. Murakoze rata. Agira tuguru. Irindazi ryanjye rero akagabo. Irindazi ryanjye riri he? Ari bobo. Ndi kukubaza kandi ni ubwanyu. Irindazi ryanjye riri he? Kandi aka kagabo iyo ntaragafata ngo nkwereke, ntawe ashobora kunsubiza. Urabona ari ndazi ryawe mfite, ntabwo mbizanura igihe nabasabye muranyuma, nari ndazi ryanyu nigezemo. Wabona warirengera ko ufite akanwa kagute nk'ak'ingona. Ni umuyaga urijyanye. Haji wawe. Are you playing? What type of playing? Irindazi ryanjye barinsubiza cyangwa ntabwo urimo? Ntaryo ngusubiza, uwo mukobwa araza tugende. Nanjye mbona igiceri cyo kugura irindazi. Ariko se karya, nkubaza, ubundi ugira ubwenge? Njyewe ubwenge ndabugira bwuzuye gutya bufunze. Ariko niba ubw'ingurube yivuruguta mu cyondo imvura ihise. Wapi. None atari ubw'ingurube n'ubw'igi? Rata sister, none ugiye he? Ngiye hano hepfo gatoya kuri ka gasate. Hariya hepfo mu santere tugira amafaranga 600 yonyine, utayazanye sinshobora kugutwara. Nanjye ntabwo nshaka kunywa. Nanjye ntabwo nagutwara utishyura. Ndishyura uyu wanyware. Uyu nguyu ntabwo yabasha kugutwara kuko ntabwo arazi. Turagenda ducunga tugerayo, nindangiza mwishyura. Hanyuma se uraba wungutse iki? Sindaba ngeze aho nshaka kujya. Mbese ubu n'ubundi ugiye n'amaguru, ko muri bugende mucunga ukagerayo n'amaguru, ubwo ntabwo waba ugezeyo. Ariko igare riraba rihindutse nk'inkoni yanjye. Sister rata twigendere, nkaba nibwo tutakurira ku igare tukomeje kuvugana n'aka kagabo katumagira. Reka twigendere. Egera hirya mpaguruka hano nisanzuye. Jesus. Kasongo mbona wewe songa libala oh yeah. Aha, ngize Imana ndakubonye karya, ndakubonye. Nta mugore wanjye wamboneye. Urakagorama amazuru, umugore wawe urabona mwikoreye. Oya, ibyo ntabwo aribyo nkubajije. Nakubajije ngo nta mugore wanjye yaramwe aranyonga wamboneye hano? Umugore wawe asa nawe aranyongara. Aranyongara. Wasanga ari cya kigeragezo cyanjengereje. Ntabwo ari ikigeragezo. Hanyuma ni igiki? Niba ntwara abakiriya bakagenda banacunga, wumva atari ikigeragezo ankasira buri munsi? Niba napangiye kuko ndi bufate iseta aha ngaha ruguru ku isoko, naharetse nkahamusanga, wumva atari umuzimu ahubwo? Kazi murane nabi wanjye, reka nkubwire. Umugore wanjye ahubwo niwe azi kunyonga. Uvuga ngo ugiye ngutwara abakiriya. Uzi ko ajya atakazana nka 50. Urimo Satani sha. Mu gihe shangiye nta na senkani ntwara, bazana 50,000. Ese ahubwo nanjye kumusimbura uyu munsi ni njyewe uri bukikorere. Reka nkubwire, noneho tugarutse guhura zamuzanira sumu ya panya. Ureke abanyamagambo, umbwire niba yageze hano. Yageze hano, kandi n'ikindi yatwaye umukiriya batambitse gutya. Agiye hano? Eh. Reka ngere murebe, nzane igare tube dukora, n'ubundi ndabona uri wenyine, mubwire ajye kuruhuka aba anateka. Sawa, reka nze, reka nze. I don't want peace. I want problems always. Mbonye umukiriya, uriya mukiriya reka mutware, muce ibiceri bifatika, mutware hakiri kare, mbona igikoma cy'abana cyabiratangiye kitari cyaza. Urimo Hanyuma Satani. cyabe yatangiye kiraza kangahe? Bro, ndi mu kazi. Birakureba. Reka mbwire Satani, reka mbwire ntuze we. Bro, njyana hepfo mu gasatere njyana. Peace. Ni 3000 byonyine tukagenda. Ako uzi ko wasaze biratangiye. 3000 wagira akaguca umuntu amafaranga menshi, ukamuca amafaranga make. Ko 3000 nabibuze. None se basi niba 3000 utayabuze, njyewe wanyereye 5 tukigenda. Ndabyanze. Amaye uramenye ako kantu. None se ubwo ngubwo? Ziba twigendere. Assalamu alaikum wa alaikum wa barakatuh. Niko hanyuma nkacakubaza, reka mbwire Satani, reka mbwire ntuze we, reka mbwire ngenda kubwiye ngo Satani. Kagabo, wiriwe? Mwiriwe neza, mabuja. Na n'ubusa nturabona umukiriya? Umukiriya se nawe aramubonye? Dore ni ababanye benshi, wumva ngo umaze gukora n'ibihumbi nka 20, meze neza. Uri kujya he? 20? Urabona naho ngiye navuyeyo, none ngo umaze gukora nka 20,000, ubikuye he? Hanyuma nkacakubaza ntawe iwacu. Ako se mabuja, basi reka kunsonga igicumu mu rubavu. Uratashye se? Ndimo kwerekera mu rugo. None urabona ndi kujya hehe? Wari ugiye mu rugo? Niho ndi kujya nyine. Nibwo mbonye umukiriya wakugezayo. Njye ntago njya nywagwa n'udupfu.